Ariko buriya mama, nta kuntu twazagurisha uno murima nkajya gushaka akazi i Kigali kugira ngo nzarebe uburyo nkuvuza iriya kanseri? Frank mwana wanjye, ubu wabitekerejeho koko? Umuntu kuri nabitekerejeho. Oya, ahubwo wenda icyo twakora, twagurisha iriya nzu ukajya i Kigali ukazashaka amafaranga tukagura indi. Mama, nizere ko ibintu muri kuvuga mutari sérieux. Kubera ikintu? Ubu se urabona mugurishije inzu twasigara he koko? Ugomba kumuvunikira. Mamuhire yaje ari igitega Kubera muri twebwe. Ariko Mana yanjye koko, ibi ni ibiki? Mwambabariye kuko mukareka kumbabaza Muhire n'uburwayi wagitega mfite. Ntabwo uri gutuma mama ahangayika bingana gutya. Waretse kuntukira umwana. Ndetse ugiye ndi umugabo wawe, njye si ndi umwana wawe. Ariko mama, ubundi kino gitega, ubundi njyewe Muhire, mama, reka mubwire Muhire, ubundi Muhire, ni ukuri kw'Imana uri umutwaro kuri twebwe, n'ubundi wapfa bikagira inzira. Ariko aramwishe none, aramwishe we, aramwishe koko, umwana wanjye aramwishe we, aramwishe we, aramwishe. Mama, reka nta byapfaga. Ariko Mbese ubundi koko ikibazo iki ntikibona ntigikora, ubundi ikibazo iki? Yamaze umwana ni nkundi, umwana ni nkundi, unyiciye umwana. Umwana yanyiciye umwana. Ariko se mama? Ukoze koko. Papa agize kuduta. Ariko reba. Mama, njye mba mbona Impamvu yaduteze si ukubera wowe. Nabuze n'ubwigurira igitenge, iki ni igitenge. Ko wari uzi ko nzanyura muri ubu buzima, ko wari uzi ko nzavuka nkahuma, kubera iki wandemye koko? Mana, warandemye nabaye umutwaro ku babyeyi. Papa yataye mama kubera njye. Mukuru wanjye ntanyiyumvamo habe namba, arenda kuzanyica. Mana, nakipfira nkigendera. Ariko se Mana, ubundi ko kubaho? Mana, ubu wandemeye kuzamura ubu buzima kugeza mpfuye koko? Mana, ninjye wihariye mu gace, umbonye wese arakira, baramvuma mu muryango, ndi ikibazo. Mana, ese Mana, waretse nkipfira, waretse nkipfira nkaruhuka ino miruho, Mana? Mama, ntubona narangiye i Kigali? Cyangwa mama, nzakwitaho ningera i Kigali. Mama do mama, dore wa munsi urageze, ngiye i Kigali noneho. Ugiye i Kigali? Sha mwana wanjye. Sha mama, tugiye kubaho neza. Umva, wambaye neza. Ah, ndabibona. Ariko umva nyine nkubwire. Rero twicaye tuganiremo gake. Ndabizi nk'iyo umuntu agiye i Kigali ntabwo atinya. Buriya nugera wanjye rero, ugiye kujya i Kigali. Mama, ndagiye. Uragiye, ariko nibwo ugiye wibuke. Mama, ndishimye noneho, uzi ningera i Kigali, mama. Umva nyine, nubwo ugiye umenye ko nta hantu dusize, inzu tuyigurishije. Mama, ningera i Kigali ndabizi mama, ubuzima buzahita buhinduka. Uzahinduka. Buzahinduka. Si mama, nta nubwo nako natangiye kwicara nk'abanyakigali. Sha, wambaye n'inkweto pe. None rero nkweto mama, i Kigali numvise ngo nizo zigezweho. Yego ko Mana, ariko njye ntabwo ndagera i Kigali, ntabwo mbizi. Turi Ariko rwa rusatani ruratambutse mama. Ariko ushya. Ya mama, rero buriya. Rero ntukazajya untera agahinda. Ase mama, agahinda ka satani n'ubundi mama, njye rwose. Ujye ugira urukundo, ukunde Muhire. Ntabyo ahiramo. Oh, ariko Mana nyagasani koko, noneho ngire. Mama, twivugire Basi ibyacu. reka nkureke ugende, nta kintu mvuganye nawe. Oya. Kuko untera agahinda nkamwe bana babiri nabyaye. Mama, ariko ndagukunda, si ubizi? Urankunda, ariko nimba unkunda jya unkundira n'umwana. Si ubundi mama, waramubyaye koko, utambeshye? Uriya mwana naramubyaye. Kibyaruke. Oya we, wimbwira gutyo, wimbwira gutyo, ntabwo ibyo ngibyo. Twigane uburyo tugiye kujya i Noneho reka Kigali. tuganire. Twivuge igihe iby'i Kigali dore. Reka nkubwire ibyo kujya i Kigali rero. Uzirinde. gitondo i Kigali hari ibintu nyine byakutwara umutima bikakuyobya ubwenge. Nyine nawe urabibona ko uvuye mu cyaro. Oya mama, nta bintu byantwara umutima, ahubwo njye nzabitwara umutima. Uzabitwara umutima se nicyo kikujyanye? Nyine no gukora. Hi? Gukora noneho nkazabimwereza amafaranga menshi, noneho nkazagutuza muri etaje. Ariko mama, ntabwo byumva ukuntu wabaye muri etaje Ariko se. ntuzibe. Ntuzibe. Gusa bo ntibanyiba. Ubya nibakwiba uzihangane, uzasenga Imana kuko ari ishobora byose, uzabikugarura. Haleluya. Sibyo mwana wanjye? Mama, ni ukuri kubana nzabikora. Mama, amasaha yagiye rero, yari nanakatishije, ndabona amasaha agiye None se kugera. Uragiye se tudasenze? Basi ngaho icare tunkuragize Imana mwana wanjye, sibyo? Yego mama, ngasenga. Reka ngusengere. Uwiteka Mana, ndakwinginze, uri Imana nzima, uri Imana ikiranuka, nkuragije umwana wanjye wampaye utwana tubiri. Uwiteka Mana, jya undindira abana. Wowe Mana, ubwo agiye kugenda umurinde mu modoka, umurinde mu cyuma cyakozwe n'umwana w'umuntu. Ngaho Mana, tuzongere tubone agarutse, tuzashima izina ryawe. Mu izina rya Yesu ko tubyambaje, urakoze, amen. Amena. Mama, ndagukunda, mama, ndagukunda. Mama, gaka ngende. Ngaho genda. Ndaza. Imana iguherekeze. Mama, ndaza kuri Noheli. Mama, ubundi wandengeje irembo. Muhi, icara hasi mwana we. Niyicare. Rwose amashongo. Amakuru se? Cyane meza kabisa. Cyane, ari nkukumbuye. Uri kuva he? Eh? Uri kuva he? Ndi kwahira ya nyana. Se ntabwo uzi ko cya kiraro cyacu cyasenyutse, inka yacu kwenda kwitaba Imana, niyo naje kwahirira. Ariko mu rugo bameze neza? Hmm? Bameze neza? Meze neza. Wari ugiye wowe? Nari kukureba. Yewe, arankunda. Iyi ndagukunda. Yewe, nta kibazo. Ariko nose kuba dukundana ni agaki unegurira nk'ejo bundi mu minsi mikuru? Karuse ntago kabura. Kazaba ari nka haryo babyita ngo iki? Ni iby'abanyakigali ngiye ku mubyo niba ari gifuti. Gift. Ni gifuti ya. Hafi aho, hafi aho. Yes. Rero chéri, reka nkubwire. Njyewe hari naryamye, hari ikintu natekerejeho. Ingemeri y'ibishyimbo urayizi? Ndayizi. Cya kintu mupimisha. Twakundaga kera wowe utaravuka, urabona ndakuruta. Twakitaga mirongo. Wakabonye? Wambaye. Ubonye ko nanjye banguriye ingutiya. Cyarumbiya cyiza cyane. Umva, nicyo nzagisigara nambaye. Yababa we. Njye gushaka akazi. Nanjye napfa nukunda ikibote. Yaba. Cyari cyaransize nagitetse kugira gikweduke. Icyo ndabona ntari. Iyi pantaro yo urayivugaho iki? Hajya urya ibisheke? Twijye mu mwuka. Ibisheke? Tujye mu mwuka. Mbikumbuye. Tujye mu mwuka. Se ubu ngubu. Ariko se ni amakuru mashyashya ya karitsiye? Amakuru? Amakuru arahari ari menshi. Iriya mpumyi ukuntu izabaho se? Sha, najya simbizi kabisa. Nubwo tuba twituka, ifite ibibazo nk'ibya nyina wa Bizuru. Sibyo? Nyina ararwaye, arwaye kanseri, mukuru we aramwanga, papa we yarabataye. Noneho numvise n'iriya nzu babamo n'igiye kugurishwa kugira ngo uriya Frank kiriya gihomora ngo tujye i Kigali. Ubuse Frank kagiye kujya i Kigali azagaruka? Ndi mama ameze nk'igisambo. Bazifata bamwe amafaranga bagurishije akabanza kabo ngo agiye i Kigali. Uzi ibintu biri hari i Kigali birashukana. Nyina yizeye ngo ngazaza ngo amugurire indi. Ikibazo se yamuvuje? Ariko ntawamenya ibyo batekereza da, ntawamenya. Sibyo? No ubuse yanyanjura yangira ihera umfasha kwahira. Twahirira. Twahirire vuba vuba tugende muri nawe. Tuze tujyana mu rugo. Sibyo? Urumva nkuko naku ibese nkoze iki gikoni se nkwereke wagitamo. Aha nawe byakuba ko bitambaye hose wanturuka ngegera gusa. Imana niyo nkuru. Ubundi bihumyi. Ubundi mudugudu arakuzi wanjye geraho. Twikomereze ratashe. Ahubwo ngufitiye amakuru. Numvishe ngo Frank agiye kujya i Kigali. Mukuru wa kiriya? Kikaba kigiye cyamaye amakuru. Ahubwo se. Nose ka cyanga. Mukuru wacu ko tubizi ka cyanga. Uzakibonye mu gasantere. Agikubita urushyi ngo jya mu rugo wanjye geraho. Ariko ubundi ubona uriya mukuru utagira ngo baramuroze. Sha mukuru we nabonye agira umujinya mubi. Kuko nejo we naco bari guhinga. Nabonye ibintu namukoreye. Gusa narafannye we mbega agafilime. Nyina kazasimbuka n'ibitenge. Ngati umwana wanjye nanjye ubwo nane ndarya munsi na nasetse. Harabona nagiye kwahira utwatsi. Ariko nawe uri umwana mubi. Akose nka buriya tekereza. Buriya azaba yite. Akose sheri vugisha ukuri. Ubu wanyanga ukajya gukunda kira gihumbi. Nga kuki utanyanga kubera ndeba. Ibintu by'ibihumyi nkabera tubiveho. Wewe reka nkubwire, sibyo? Njyewe singusazanye nzakujyana ikigo. Nzajya muherereza amafaranga. Ngere Nyabugogo mbyimbi. Niko bambwiye. Ugeze Nyabugogo. Ubwo noneho guhita bitwara nk'umuntu usanzwe uba i Kigali. Ha. Ese wakwitwara nk'umuntu w'i Kigali gunyereka turebe ukuntu uzabigenza. Oh. Bagende jya Nyabugogo. Utunganye ngende. Mama we ni njyaga we. Mama turakize. Wa mwana wanjye ni umusirimu. Mama. Turakize. Ari umusirimu kabisa. Ukuri. Mama amasaha yagere. Ngaho genda nyine uzagira urugendo rwiza. Frank. Mama. Karame. Ariko se Frank. I Kigali barambwira ngo ubuzima bwiza. Ntabwo ari mubwira aha twirirwa duhinga mu gitondo nimugoroba. Ariko se Frank, kuri mukuru wanjye ubu kuko byagushimisha kujya mu mujyi utanseze? Ako muramwumva? Uramwumva? Nga basi nsezera bwanyu. Ako gusezera ibiki? Gusezera ibiki? Mireka nkubwire. Simvukana nawe. Mama ashobora kuba yaranagutoraguye. Uri kumva? Yaravukana n'ikintu nkawe kitazi kitabona kitara. We ntabwo uri murumuna wanjye. Mama ratavaje. Oya. Genda ukemura ikibazo na murumuna wawe uzusezere. Mama twarabikemuye ahubwo mama nize kano gapira none i Kigali yaba imbeho. Kira ntacyo nakora. Mama bye rero. Kenji banye muri ikibazo mfitanye na murumuna wanjye. Che Ariko se mama, ibi sinabibabwiraga koko, narababwiye ngo nimugurisha inzu ubuzima buzanga mukamfata nkaho ntacyo maze. Ngahamagara uwo muhungu wawe urebe ko hari icyo yakumarira. Allo? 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 Nje kumfata. Mama, wenda ubi yaba ndeba mba nkuzanira n'utwo tuzi. Mama birambabaza kubona umeze gutya nta kintu nabikoraho. Ushatse kumbwira ko na nungu bataramvira mu nzu? Izi ngegera na nungu amezi 3 arashize kugiye twahanye na nungu baramvira mu nzu. Kanze nkwereke sha, ntabwo uyu munsi muhindara. Nta mpuhwe mfite hano ngaha, sohoka, sohokera mu nzu, sohokera mu nzu. Ariko se wa mugabo koko wadufashije genda mu nzu. Ariko se wa mugabo wadufashije ukatubabarira koko? Basi duha umunsi umwe, ejo tuzaguha inzu yawe. Urabona mama ararembye, ameze nabi, arenda gupfa. Ntago mbona wenda ku buryo namushakiraho namutuza. Gira impuhwe tubabarire wa mugabo. Mwana wanjye wambabariye ko ndembye koko, ko meze nabi, wangiriye impuhwe koko, utitaye wenda ko twaguhemukiye, watubabariye koko, mwana wanjye watubabariye. Reba ndarembye, meze nabi, naheze mu nzu none nayo yidusohoye. Gira impuhwe.